ngushimire uturere twawe mere y'inyaruguru inyaruguru ugicumbi cy'umuco inyaruguru ku ntebe y'abasizi inyaruguru mubi sinibisiza inyaruguru tubahaye ikaze mwe mwese gukurikira ikiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru ihuriro ry'abagize inteko ishinga amategeko rikumira jenoside ihakana n'ipfobya bya jenoside yakorewe abatutsi AGPF yateguye ibiganiro mu turere twose byo guhura n'urubyiruko kugira ngo barebere hamwe ibijyanye n'amateka ya jenoside yakorewe abatutsi ndetse urubyiruko rukomeze rugirwa inama y'uburyo rwakomeza kwitwara mu guhangana n'abapfobya jenoside yakorewe abatutsi. Ibiganiro byabaye tariki ya 17 Gashyantare 2023 mu karere ka Nyaruguru. Ibiganiro byabereye muri sare y'urubyiruko yo ku Munini, ahahurijwe urubyiruko rwo mu karere ka Nyaruguru ruhagarariye abandi kugira ngo ruganire n'izo ntumwa za rubanda, maze bungurane ibitekerezo banafata ingamba zifatika zo gukumira jenoside ipfobya n'ihakana ryayo. Ibyaranze uruzinduko rw'abadepite nibyo tubera hamwe muri iki kiganiro indakirwa z'akarere ka Nyaruguru. Nyendi Theo Breze Kigabo, ikaze kuri mwese muri iki kiganiro. Tariki ya 17 Gashyantare 2023 mu cyumba cy'urubyiruko ku Munini hateraniye inama yari huje intumwa za rubanda zari zaje ziturutse mu ihuriro ry'abagize inteko ishinga amategeko rikumira jenoside ihakana n'ipfobya bya jenoside yakorewe abatutsi AGPF. Izi ntumwa za rubanda zaganiriye n'urubyiruko ruhagarariye abandi rwaturutse mu mirenge 14 igize akarere ka Nyaruguru. Ibiganiro byibanze cyane mu gufata ingamba zifatika kugira ngo urubyiruko rube umusemburo w'impinduka nziza baza ku isonga mu gukumira jenoside ipfobya ndetse n'ihakana ryayo. Urubyiruko rwitaba ibiganiro ruratubwira byinshi bwungukiye muri ibiganiro rwagiranye n'abadepite kuri iyi tariki ya 17 Gashyantare 2023. Ibiganiro hari icyo binsigiye nkanjye ku giti cyanjye, bimpaye umuhate wo gukomeza gutera imbere mu bwenge, nkagira icyo niyungura n'icyo nungura urubyiruko muri rusange, kuko byatwigishije amateka. Amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu, urubyiruko rwabigizemo uruhare, nanjye rero nk'urubyiruko byanyigishije ko ngomba kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu cyanjye, kandi nkamenya ko ubuzima bwiza bw'umuturage nanjye ngomba kugiramo uruhare. Icyo ngiye gukora nk'urubyiruko, ntabwo ngomba kurebera urwo rubyiruko bagenzi banjye bapfobya jenoside. Hari uruhare igihugu cyacu, hari umusingi igihugu cyacu gifite kugira ngo jenoside itazongera kubaho. Nk'urubyiruko rero, urwo rubyiruko bagenzi banjye nzabigisha mbagira inama, utannye ntabwo azapfobya jenoside mureba. Muri make rero nk'urubyiruko ntabwo ngomba kurebera urubyiruko bagenzi banjye. Hari inama namwungura nayo mwungura, kandi hari n'icyo mufasha nakimufasha kugira ngo dukomeze twiyubakire igihugu. Ikintu saruye muri inama y'abadepite ni uko nanjye ubwanjye ku giti cyanjye ngomba kwirinda umuntu washuka akanshukisha indonke noneho nkajya gukora ikibi. Ikindi ngomba kwirinda, ngomba kwirinda ingengabitekerezo ya jenoside. Nkumva yuko ubwanjye ndi Umunyarwanda. Urugero nkunda kubigarukaho kenshi mu bo mpagarariye cyangwa se mu b'abantu, ubwanjye ku giti cyanjye nkunda kujya gukoreshamo inama mvuga ngo nibemere ko ari Abanyarwanda. Burya iyo umaze kwemera ko uri Umunyarwanda byose birashoboka, ukumva ko aho uri ufite umunezero, uri mu gihugu gitekanye. Numara kumenya ko uri mu gihugu gitekanye byose bizagenda neza. Bagenzi bacu bagiye bahitamo inzira nziza kandi bakoze ibikorwa by'ubutwari, natwe nk'urubyiruko twahise tugira icyifuzo kandi twumva tuhise tugira ishyaka ryo kumva natwe twafasha abandi, kandi nta muntu wadushora mu bikorwa bibi nk'ibyo, kandi natwe twagira ubumuntu ku buryo natwe twafasha abandi bantu. Hari byinshi bungukiye muri ibi biganiro, ndetse intego ibako nibagere iwabo baturutse bagiye kuba umusemburo w'impinduka nziza ku rundi rubyiruko bahagarariye. Ibi biganiro bitumariye biratuhuguye, tubonye ko abasirikare bari ababohoye igihugu hari icyo batugejejeho, kandi hari icyo batumariye, batabaye igihugu cyacu. Ikindi ngiye gukorera urubyiruko
ngiye kubaganiriza ku bintu bijyanye n'ingengabitekerezo ya Jenoside ko ari mbi. Icyo tugamije ari ukwiteza imbere mu bakozi. Ibikorwa numva nigemo kugira ubutwari, gukunda igihugu cyacu, kwigira nk'umunyarwanda. Ukuntu tugiye gufasha bagenzi bacu, tugiye kubagira inama, tubagaragarize yuko ubwoko ntacyo bupfana n'umuntu. Mbanze mubwire ngo ubwoko kwitwa umuhutu nta mumaro, kwitwa umututsi nta mumaro, kwita umutwa nta mumaro, yuko ikidufitiye umumaro ari uko umuntu ari umunyarwanda. Ikintu tugomba kwirinda, abantu bapfobya Jenoside, guhakana no gupfobya kuko Jenoside yabaye ku mugaragaro izuba riva. Ikintu rero tugomba kwirinda twebwe ubwacu, tugomba kwirinda abadushuka batubwira ngo mu Rwanda hari amoko, abo bantu tukabakanira ku mugaragaro, tukabiyama, tukagaragaza yuko twize turi Abanyarwanda. Mbere na mbere tubanje gushimira abatugejejeho iki kiganiro, kuko ni byiza, hari ibyo twasobanukiwe, uburyo Jenoside yateguwe, uburyo yakozwemo, ntabwo twari tubisobanukiwe neza, hari uburyo twungutse nko ubumenyi mu kubisobanukirwa. Rero nkatwe nk'urubyiruko tumaze kumva iki kiganiro cyiza batugejejeho, turumva tugiye guhindura abandi, urundi rubyiruko rutabashije kubyumva, tugiye kuganiriza ndetse tujye dutanga ibiganiro aho twahuriye n'urubyiruko, tubaganirize ku mateka ya Jenoside, uburyo yateguwe, tubaganirize uburyo twarwanya ingengabitekerezo ya Jenoside, kurwanya uburyo abantu bayitegura, inzira zose bacamo bayitegura kugira ngo batayobye urundi rubyiruko. Rero natwe tugiye kugira uruhare mu kugenda tuganiriza urubyiruko bagenzi bacu ku mbuga nkoranyambaga. Rero naho tugiye kujya, kuko duhuriraho n'urundi rubyiruko tuzatuganira, kandi abo turuzi bafite bari kuyoba inzira, bari kuzikoresha mu buryo bwo kuyobya urundi rubyiruko, tuzajya tutangaho ibiganiro natwe tubabwire amateka y'ukuri kugira ngo nabo birinde Jenoside n'ingengabitekerezo yabo. Honorable Mukamana Elizabeth, umwe mu badepite bitabiriye ibiganiro mu Karere ka Nyaruguru, aratubwira umusaruro wavuye muri ibi biganiro ndetse n'icyo bagiye gukomeza gukora kugira ngo urubyiruko rukomeze rube impinduka nziza aho batuye. Niyo kongera kwibutswa amateka, cyane cyane kongera kwibutswa kugira ngo harushweho kumira ingengabitekerezo ya Jenoside, banayirwanye ndetse no gupfobya Jenoside. Urebye rero urubyiruko ni imbaraga z'igihugu, kandi nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika ahora bitwibutsa, urubyiruko rugomba kumenya amateka rukayasobanukirwa, ariko cyane cyane tukongera tukabibutsa n'uruhare rukomeye rwo kubaka igihugu. Ni muri urwo rwego rero nk'uko nyine duhagarariye abaturage baratwitoreye kugira ngo twongere tuganire n'ayo maboko y'igihugu, twongere tubibutse ibyo bagomba gukora kurushaho, bongere tugane tumenye gahunda bafite no kubibutsa gahunda nziza igihugu cyacu kibafitiye. Ariko nabo batubwiye bati rwose ubu biragaragara kandi natwe aho tugeze, urubyiruko rugaragarira abandi biyemeje gukomeza kuba impinduka nziza aho batuye. Ibi bizakomeza gukurikiranwa n'Akarere ka Nyaruguru kandi nta shiti bizagerwaho. Turabashimiye mwibanye natwe muri ikiganiro indashyikirwa z'Akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi. Ukeneye ibisobanuro birambuye ku ikiganiro, uhamagara ku murongo utishyurwa w'Akarere ka Nyaruguru 4860 cyangwa ugasura urubuga rwa interineti rw'Akarere ka Nyaruguru ni www.nyaruguru.gov.rw. Generali Blaise Kigabo, ibihe byiza kuri mwese. Kutubwira ko bagezeyo. Nagira ngo mbanze mbashimire mbivanye ku mutima.